Roni rwo ruganda rwonyine rwabazaniye moto nziza ku biciro byiza muri King Lion 0785833142. Izi nizo moto nziza hano mu hahandi wazikura usibye muri King Lion. Iyi ni moto silika sukuta urazibona rwose. Izi ni moto zose twabazaniye kubatembereza uruganda mwiganire King Lion kubakope moto. Rubyiruko mushaka kwiteza imbere, izi ni moto twabateranyije rwose, ni muze mwihahire. Iyi rwose iyi ni moto boxer, moto nziza cyane itanywa rwose. Mukunda moto rwose zo kuryoshya, iyi ni moto nziza cyane, nta handi wayikura usibye muri King Lion. Iyi ni King Lion iba afite moto nziza z'ubwoko bwose. Murabona rwose twatangiye guteranya icyo bita rifane. Iyi ni rifane twatangiye guteranya rwose, iyi ni radiateri yayo murabibona. Natangiye mbereka ibikoresho biri hasi ko murabona aho bayiteranyije, aho bageze bayiteranya murabibona rwose. Iyi ni rifane, iyi ni rifane rwose murayibona. Okay. Niyo bita sashe yayo, aho barambika ibintu, ni ahangaha rwose urayibona. Urabona ukuntu hangana rwose, kabine yayo ni nini cyane. Urayibona ni hamwe basakarira, urayibona rwose ukuntu ifani yacu rwose ibisakaye. Dukora n'amabati, dukora n'amabati rwose, si moto gusa murareba rwose. Iyi ni stoke y'amabati, ntabwo ducuruza moto gusa. Naje mbatembereze mbereke na moto nziza cyane. Iyi ni stoke y'amabati, nimwigurire muri King Lion. Murazibona rwose, iyi ni ya boxer nababwiraga. Urubyiruko mushaka moto rwose itanywa, moto nziza cyane, wagura ka erosa 25. Iyi ni moto boxer ya King Lion rwose se twabazaniye, bayita kero sa 5-2. Iyi ni moto nziza ifite n'akantu rwose ushobora guterekaho rwose, urabibona ushobora gukandagiraho, ushobora gutwaraho aka kero sa 5-3. Iyi ni moto nziza cyane, igaragara neza cyane, byaterwa niyo ushaka. Noneho ni moto ifite forume iteye ukwayo, kero sa 5-6. Iyi ni moto nziza cyane, ushobora gukoresha ku kimotari nabwo cyangwa witemberera. Abantu mukora muri rege bayita KL sa 50 AXL. Iyi ni moto nziza cyane y'imisozi, ifite vitesi 5, murayibona ni ndende. Abantu barebare rwose, namwe twabazaniye ibintu bitabavuna. To bayita GY 250. Iyi ni moto nziza cyane y'imisozi, ku bantu bifuza ino moto rwose nimutugane tubahe moto.